Hello guys, umukobwa dutangiranye ari guhobera igiti ngo avuga ngo umeze ute chérie, chérie wanjye, ngo nari ngukumbuye, chérie ndagukumbuye cyane, ese ko wari warabuze chérie wanjye, nari ngukumbuye ni ukuri, mbega chérie we, chérie wari waragiye he koko? Mbwira, kubera iki wagiye ukansiga? Ni ibiki wankoreye? Ariko chérie, sha chérie, sinzi ibintu uba warankoreye, ese wari waragiye he be nkunda mwiza? Bébé nkunda mwiza. Musaza we yahise aza asakuza cyane, aravuga ati ariko warasaze, warasaze koko wa mukobwa we, tugira ubwenge buzima, uratekereza cyangwa? Sha mu muryango wacu havutsemo umuntu w'umusazi pe, simbizi pe, ushobora kuba uri umusazi mushiki wanjye. Umukobwa nuko aramubwira ati namaze ibyo ndi gukora ntibikureba, ntabwo bikureba, ko iyo se ari chérie wanjye nari narabuze, ibyo birakurebaho iki? Ukajya unansakuriza we, mba niboneye chérie nawe ukansakuriza, umbwira ubugambo nk'ubwo ngubwo koko, ubwo nta soni ufite? Iyo nibonesha, akira akabizu rata chérie wanjye, maze ndebe, ngaho ujya kundega aho ushaka, nawe ubwo ugize ishyari kuko nta chérie ugira. Umusore aramusubiza ati sha sinari nzi ko uri umusazi bigeze aho ngaho, kuko kuba wumva ufite ubwenge umuntu ungana nkawe w'imyaka ingana gutyo, Ibyo bintu rwose ntabwo ari sawa, uri kudusebya mu muryango wacu, ukajya udusebya rwose, Ntabwo uba ukora ibintu by'umuntu mukuru ufite ubwenge, ukajya udusebya rwose, umuryango wacu turifashije, ariko wa mukobwa we uradusebya, ugahoberana n'ibiti koko, ubwo se wabuze umusore mwakundana mwiza ku buryo uza guhobera ibiti? Mbwira kuko ibyo bintu ntabwo ari. Nuko umukobwa aramusubiza ati namaze, ubundi wowe ufite ikihe kibazo? Ufite ikihe kibazo ra? Kuba nahobera igiti ko nabonye gisa na chérie wanjye, Ibyo bintu ntibikureba, nawe uzashake chérie wawe, ntukajye unansakuriza, gasopo, ubaye gasopo, ujya gushingira ahandi, urukumva? Ati guhera n'uyu munsi n'iyi saha, wasanga utanatekereza, ahubwo ngufashe nakuvuna. Umusore nawe ati sha nta bwenge ugira koko, ariko umuryango wacu urawusebya we, uzi ko utagira ubwenge, gusa urantunguye ni ukuri, ubuzima bwanjye ni ubwa mbere mbonye umuntu umeze agasitori kacu. Umukobwa nawe ati eee, uzi ko uri umusazi, chérie wanjye afite n'akabiri kanyerera yisekera cyane, baba we, ahubwo chérie ongera. Umusore aramusubiza ati sha ibyo bisazi wabikuye ko nzi ko kera wari umuntu muzima, umuryango w'iwacu akaba nta musazi uvukamo, Ibyo bintu koko wabikuyeho, wajya umbabarira ukaduhesha agaciro nk'umuryango wawe uvukamo, ubona ko turi ababosi koko, uhagize nk'umuntu uca hano akakubona uri guhobera ibiti ubisomagura, ngo yavuga ngo iki? Ibyo bintu ntabwo ari sawa rwose mushiki wanjye, ubwo nkubwira ariko ntunyumve, ntabwo ari sawa pe, ntabwo ari sawa cyane. Umukobwa aramusubiza ati ariko wamvuye imbere, ubundi warasaze, ubundi wowe ni nk'iki cyakuzanye hano? Iki cyakuzanye hano rwose ku buryo uza kumbwira ayo magambo, njye nimba niboneye igiti nkabona ndagikunze nkatekereza ko ari chérie wanjye wansize, umbaza iki koko umusaza? Ntukajye unshingaho unzaneho amagambo, nanagukubita njyewe urebye na nabi, nagukubita rwose ku buryo utanamenya naho nuko bigenze, reka nongere nihoberere chérie wanjye nkwihorere, akira akabizu rata chérie, akira urubizu, akira urubizu rwinshi. Umusore aramusubiza ati ariko se sha mbashije kumirwa pe, mbega mushiki wanjye uzi ko mu bwonko utuzuye koko, Ntabwo wuzuye ni ukuri kw'Imana, si ubwo hagize abavandimwe bacu bakubona uri gusoma ibiti bavuga ngo iki? Ntukajye rwose ukora ibyo bintu, ntabwo biba ari sawa, ntabwo ari sawa cyane pe, nk'umuntu nkawe mukuru uzi ubwenge, ibintu ukora ntabwo ari byo pe, ntabwo ari byo rwose mushiki wanjye, nubwo nkubwira ukarakara, ibintu ukora si byo cyane rwose. Umukobwa aramusubiza ati ariko sha waranasaze, njyewe mba numva nifitiye feelings z'urukundo, ukaza kunkura muri mood, unkura muri mood ushaka iki? Wagiye ukajya gukina imipira ukabona bakunda, nanjye nimba niboneye igiti nkabona ndagikunda. Batanu barishimye. Akira n'ubundi ubwiza ntabwo mpana kucyica rwose. Igiti nagikunze gisa na chéri wanjye, barasa pe. Vaturubizo chéri, vaturubizo. Umukobwa, mbega umukobwa, aradusekeje kuko ari gusoma ku giti ari Umusore aramusubiza ati: "Sha, umusazi pe, ariko biranantunguye, reka mpfe kureba, birantunganije cyane kandi pe, birantunguye, kanigendere, usigarane ibiti byawe, kanigendere, usigarane n'ibiti byawe." Gusa mushiki wanjye arambabaje cyane, arambabaje. Ariko umusore agiye kubivugisha arambabaje ni bibi. Umukobwa nawe yasigaye yisomagura igiti, aragisomagura cyane. Guys, nibutsa gukora subscribe.